mwiriwe cyangwa mwaramutse bivanye naho buri muntu wese aherereye nk'ibisanzwe muri kumwe na Gitsitsi channel yo ni Umuhehero TV ikiganiro ni urwibutso rw'umunsi urwibutso rw'umunsi rero ruragira ruti waba uri umukobwa cyangwa umusore iyo wishoye mu mibonano mpuzabitsina utarashaka uba witesheje agaciro kuko ubutakaje ikintu cy'agaciro ntibitangaje kuba hari benshi bamara kubikora bakumva ntacyo bungutse kandi ntacyo bari cyo mbese ari nkaho barangaye bakemera ko ikintu cyabo cy'agaciro kibwa ibyo ntuzemere ko bikubaho nihagira ugushukashuka ngo muryamane akakubwira ati niba unkunda uremera ko tubikora uzamusubize ukomeje uti iyo uba koko unkunda ntiwari kunsaba ibintu nk'ibyo burya kwishora mu mibonano mpuzabitsina utarashaka ni kimwe nko gufata ishusho nziza ukajya uyihanaguzaho inkweto igihe ugiye kwinjira mu nzu ngayo nguko rero icyo cyari ikiganiro urwibutso rw'umunsi gusaba gukanda subscribe kuri ubu utarayikanda ugakanda no kukazogera kugira ngo ibyiza byinshi dushyizeho ujye uraba uwa mbere mu kubibona like na comment ntubyibagirwe ntiwibagirwe no gusharinga mu nshuti zawe kugira ngo nazo zibashe kubona ibi byiza tuba twabateguriye ikiganiro n'urwibutso rw'umunsi nakagarukana hejo bye bye.